niyo mpungeri sitane ni umugabo w'imyaka mirongo itatu n'umwe washakanye na murayire ya senta w'imyaka makumyabiri n'icyenda bamaranye imyaka hafi icyenda bashyingiranywe batuye mu murenge wa rukoma w'akarere ka kamonyi niyo mpungeri avuga ko batangira gukundana bitari biboroheye kuko se umubyara ari mu bantu bishe bamwe mu bagize umuryango w'umukobwa yakunze hagati ya papa hagati ya muzehe ubwabo amakimbirane yabo twari tumeze nk'ahantu biremiye isi nshyashya kandi koko isi twara iremye pe na n'uyu munsi umuryango wa murayire ya senta umaze kumenya ko avugana n'umusore ufite se wahemukiye umuryango yarakubiswe aratukwa aratotezwa hari abangiza uwo nyiri aka njira gusa urukundo rutuma murayire asanga umusore yakunze imiryango itabizi tumaze kubana baragiye ngerayo ubwo noneho umuryango ku nyanga ya burundu baranyanga bihagije hano ndahacika ndagenda najya mpura na papa ntamusuhuza akanshirara najya mpura na papa nkabona bayigikarahinduye isura muri ngewe nsigara numva ntanahura na papa se wa ya senta yitwa rukiriza valensi nawe avuga ko nyuma y'uko umukobwa we ashatse mu muryango wamuhemukiye yahise aca umukobwa we mu muryango yarahejwe ahezwa nange nge w'ubwange uhenda n'umugore we ntabwo buriya bagira imitima nk'iyacu ariko ubwanjye w'ubwange nange utarabishaka imiryango yakomeje ku bana itavugana bihize isi wagize uruhare mu rupfu rwa mukuru warukiriza valensi yahamwe n'ibyaha bya jenoside yakorewe abatutsi inkiko ziramukatira nyuma yaje kwemera icyaha agisabira imbabazi ari mu bafunguwe ku mbabazi za perezida wa repubulika nyuma yo kugera hanze arasobanura uko yahuye n'abo yahemukiye naje buhoro buhoro njye namusabira imbabazi tugane buhoro kugeza ubwo yaje kugera nawe mbona acishije makeya acishije make ubwo turatangiye tugiye duhura tuba duhurire nk'ahantu umuntu ufite ikintu akagisangira n'undi imbabazi yarazisabye arazihabwa noneho imiryango yombi itegura ibirori by'abana babo babanaga imiryango itabishaka ijambo twari arivuganya n'igihe aribwirwaga imfite n'undi nyungani wo mu muryango inyunganira ubukwe burataha buracyubwa turaramukanya amashyiga ukaci kaci bose gutya niko abantu mbese bishimye nuko natwe noneho umunezero kumyusaba mu mutima gutyo bahawe inka y'ubumwe n'ubwiyunge yiswe ikiraro kiduhuza inka yabanje mu rugo rwa silasi imaze kubyara aziturira arukiriza valensi imiryango yombi ubibanye neza barafatanya muri byose biza ivalensi akaba asanga abana babo aribo babaye ipfundo ry'ubumwe n'ubwiyunge buhamye baraduhuje rwose kuko ku mutima icyo gihe byaranejeje uretse ubuhamya bw'iyi miryango aha mu karere ka kamonyi mu murenge wa rukoma higiro Emmanuel nawe yakundanye na mukana hosara maze bashatse kubana mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na gatatu imiryango irabyanga kubera amacakubiri mbona ko papa bivuyemo mbona na nyine ko n'imiryango bivuyemo byose nundi dusigara dutegereje gutya gusa ariko tuvuga dutetse ibintu dutegereje mama bizagera ku musoza nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi aba bombi bakoze ubukwe barabana bimakaza urukundo ineza itsinda inabi ukumva abana nk'ubukwe bwawe nko kwa ba kwaba data ba dutabacaho ngaho hehe ugasanga bafite ikibazo ariko niyo batatubwiraga kugira ngo tuzabagarure ubwo ni uvuga ngo twafataga inhohererano we mu intwererano kandi nta batari waramenye ubukwe gusa mu magambo ariko ukavuga utiri kato kohereza inhohererano noneho rero babone ko twebwe twebwe kibazo dufite yitwa higiro Emmanuel emanweri rivuga ngo imana iri kumwe natwe kuba imana iri kumwe natwe iryo jambo narishyize ku mutima ndavuga inti nubwo famiye inyanse nubwo ifite ibintu byinshi ivuga ariko hamwe no gusenga imaniza abana natwe akaba nkundanga mukunda ubu amateka yarahindutse nkuko ruhigira simoni ubyara higiro Emmanuel abisobanura rwose tubanye neza ubu ngu ubahinga amasaka urumva ntagashoa kunywa ku, ku, bushera mu gitondo niwusyira mu kibindi bakakora bushera kuva yagera ahangaha umuryango sevota ukorera mu turere twa kamonyi na ngororero muri gahunda zo komura ibikomere bikomoka kuri jenoside yakorwa abatutsi umaze kugera ku miryango magana abiri y'abashakanye baturutse mu miryango yagiranye ibibazo mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi muri gahunda y'igihugu isobanutse is neza ivuga ko abantu bagomba kwiyunga bagasubirana ubupfura twahoranye tugasubirana umuco w'abanyarwanda wo gufashanya no gufatanya nawe binjiye muri iyo gahunda none bimeze neza kwimakaza urukundo hagati y'imiryango n'imibanire izira ivangura ni kimwe mu bikomeje gushimangira ubumwe n'ubwiyunge mu banyarwanda nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi kwizera john patrick televiziyo y'u rwanda mu karere ka kamonyi